Isi ni ishuri mwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ikizamini kikaza nyuma ko butaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ry'uko ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge niyo mpamvu hari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaho mwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere tekereza rero kuyiza amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima iyo atabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabihiye nibyo bavuga ngo umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye ufite amahirwe rero kubera ko ayo masomo atuma umuntu ahinduka inzu y'ibitabo nyabazanira buri munsi mu nzu y'ibitabo muri kano kanya twahariye isomo ry'umunsi umunsi umwe umusaza w'imyaka 80 yari yicaranye n'umuhungu we wari wariza akaruha barimo baganirira muri salo nyuma kanya gato baganira igisiga cyaraje gihagarara ku idirishya umusaza abaza umuhungu ati kiriya ni igiki birumvikana umusaza hari igihe wenda batangiye no guhuma atabasha kubona neza umuhungu we ati kiriya ni igisiga papa igisiga cyagumye aho ngaho kiguma ku idirishya hashira umwanya munini nyuma kanya gato umusaza yongeye kubona ikintu kidasanzwe ku idirishya arongera abaza umuhungu ati kiriya ni igiki umuhungu ati ni igisiga haciyemo kandi kanya kanini baganira umusaza arongera nanone abaza umuhungu ati kiriya ni igiki kiri ku idirishya umuhungu none hatangira kurakara ese igihe nakubwire ko ari igisiga ntiwabyumvise hongera kunyuramo kandi kanya umusaza arongera nanone abaza umuhungu ati kiriya ni igiki kiri ku idirishya umuhungu noneho byamuriye mu matwi cyane avugira hejuru n'umujinya mwinshi ni igisiga ntibyahereye aho ahubwo na nyuma y'undi mwanya se w'umwana yarongeye abaza umwana we ati kiriya ni igiki kiri ku idirishya umuhungu yahise abaza se ati ese kuki uri gukomeza kumbaza ikibazo kimwe kandi akomeje kugusubiza ubudahagarara nabisubiyemo inshuro nyinshi ntugire icyo wongera kumbaza nakubwiye ko ari igisiga ese ntabwo ucyumva umusaza yaratuje hashize akanya yinyabya mu nzu agarukana agenda irimo inkuru yajyaga yandika buri munsi umusaza yari afite umuco yuko ikintu cyose akoze ku munsi acyandika kuva mu gitondo kugeza nimugoroba buri gakuru kose karanze umunsi we yajyaga akandika kuva akiri mutoya yinyabije mu nzu rero agarukana agenda irimo inkuru nyinshi yagendaga yandika buri munsi noneho azana agenda irimo inkuru yo mu bihe yareraga umwana we w'umuhungu akiri muto cyane atangira gusoma inkuru iri kuri paji imwe muri iyo agenda ni inkuru yo mu myaka ya kera igira iti uyu munsi umwana wanjye w'imyaka 3 yicaranye nanjye muri salo abonye igisiga ku idirishya arambajije ati ese kiriya ni igiki ndamusubiza nti ni igisiga abimbajije inshuro 30 zose musubiriramo nti nuba na gato ko ari igisiga wari umunsi ushimishije kuko inshuro zose yambajije namusubizanyaga urukundo n'urugwiro rwinshi cyane kandi ntibyigeze bindakaza na gatoya umuhungu yahise abona ko umusaza amushyizemo akantu umuhungu yahise amenya ikosa yakoze amenya n'isomo papa we yashakaga kumuha umuhungu yahise aca bugufi asaba imbabazi bivuze ko mu gihe yari afite imyaka 3 ari umwana nawe yabajije se icyo kibazo icyo yabonaga ku idirishya noneho akibaza inshuro 30 zose se atamwinubye na gato akamusubiza icyari cyo ko ari igisiga iyo nkuru yongeye kwisubiramo noneho se w'umwana ari uri kubaza umwana we se yari ashaje
umwana noneho yarakuze ariko kunshuro ya gatatu yonyine yaramubajije umwana atangira kwinuba aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima mu kinyarwanda babivuga neza ngo indinda nebyiri hari indinda dawe umwana abwira umubyeyi we na ndinda mwana wa umubyeyi abwira umwana we buruko ubyibutse rero ugizirikana urukundo ababyeyi bawe baguhaye ukiri mutoya unazirikane ukwihangana kose bakugiriye mu gihe nawe wari ukiri muto uko nabo bagenda bakura niko bakenera rwa rukundo baguhaye ukiri muto ndetse bagakenera kwihanganirwa nk'uko nawe bakwihanganiye ukiri muto buruko rero ugerageje kubaha urukundo ujye urubaha utinuba na gato nk'uko nawe ukiri muto babigukoreraga buruko bibaye ngombwa kubihanganira ujye ubihanganira utinuba na gato nk'uko nabo kera babigukoreraga bubahe kandi ubiteho nk'uko nawe babigukoreraga ukiri mutoya buri gihe ujye wubaha so na nyoko igihe cyose ukibafite buri gihe ujye ubitaho uko ushoboye ubihanganire mu gihe ukibafite ubahe urukundo uko ushoboye mu gihe ukibafite kubera ko hari igihe uzifuza kubikora batagihari ibi ngibi ubisobanukirwa neza uko ugenda usaza kugenda usaza nibwo ubisobanukirwa neza hari igihe rero ukomeza kwirindiriza ukomeza kwihugira ugakomeza kwihugiraho ukazifuza kubagarira urukundo baguhaye bitagishobotse bikarangira rero rimwe na rimwe wicuza